Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, nitwa Theophile Korana Umwete, tumaze kumenyerana. Nk'uko mubibona imbere yacu dufite umwana muto cyane, ndagira ngo mwakire, adusuhuze, atwibwire, tumenye uwo ari we. Nitwa Turabayo Edita, nkaba ntuye mu karere ka Rutsiro, nkaba ntuye mu murenge wa Ruhango. Murakoze. Utuye mu murenge wa Ruhango, uri umukristo? Yego. Uririmba muri korali Witsemba? Yego. Aha, Imana ishimwe cyane. Dusengere, numara gusenga dukomeze. Mana nziza, turagushimye, turaguhimbaje, dore Mana tugeze muri uyu mwanya, udufashe turangize amahoro, kandi nushima ko turangiza amahoro tuzashima izina ryawe. Dore Mana tugiye kuvuga gukiranuka kwawe, byose bibe uko ushaka Mana, amen. Urakoze cyane kudusengera, ngo ugiye kuvuga gukiranuka kw'Imana. Aha, uri umurinzi wo muri korali Witsemba, ngira ngo umaze kubitubwira. Duherutse no kukubona uri kuririmba indirimbo, hari indirimbo yawe twabonye urimo gukora. Tubwire, iriya ndirimbo yawe yitwa ngo iki? Ndashimira Umwami Yesu. Yitwa Ndashimira Umwami Yesu. Noneho ndagira ngo uturirimbireho gatoya, twumve ukuntu iriya ndirimbo wayiririmbye, n'abantu bamenye koko niba ari woweho wayiririmbye. Turirimbireho. Ndashimira Umwami Yesu kuko atarobanura abantu ku butoni, ni Umwami w'abantu bose. Urakoze cyane, uti ndashimira Umwami Yesu kuko atarobanura ku butoni. Washaka kubwira icyo abantu muri iriya ndirimbo yawe? Nashakaga kubabwira ko Yesu atarobanura ku butoni. Urakoze cyane, uti indirimbo yawe warayihimbye ugira ngo ubwire abantu ko Imana itarobanura ku butoni. Nibyo koko Imana ntabwo irobanura ku butoni. None nk'umuririmbyi uririmba muri korali Witsemba, ndagira ngo uturirimbire kuri imwe ndirimbo yo muri Witsemba wabuze, turirimbire twumve. Izina rya Yesu niryo ngabo rikingira abakiranutsi, Saduraka, Meshake na Abedenego, Danieli, Eliya na Elisa, iryo zina niryo ryabahaye kunesha mu gihe cy'intambara. Paulo na Sila na Petero, muri iryo zina nimwo bihishe. Urakoze cyane kuturirimbira, Imana niguhereza umugisha. Nk'uko mubibona ni umuririmbyi wo muri korali Witsemba, mwumvise ko afite n'indirimbo ye, ati ndashimira Umwami Yesu. None amaze kuturirimbira indirimbo ya korali, atubwira yuko izina rya Yesu ari ryo ngabo ikingira abakiranutsi. Imana nishimwe cyane. Ni umwana mutoya, ariko ndagira ngo musabe gatoya. Nk'uko mubibona afite Bibiliya, adufashe agire ijambo adusomera muri Bibiliya, noneho dukomeze tunezererwe Imana. Murakoze cyane, ni karibu. Murakoze. Turasoma Zaburi 139 ku murongo wa 14. Kadusome mu izina rya Yesu. Ndagushimira yuko naremye mu buryo buteye ubwoba butangaje, imirimo wakoze ni ibitangaza, ibyo umutima wanjye ubizi neza. Amena. No mu gitabo twavuga ko ari abantu baba bari gushimira Imana, bari kuvuga uko imirimo Uwiteka agenda akora ari ibitangaza. Ese namwe namubona ko ibyo Uwiteka adukorera biratangaje rwose? Yaranaturemye rero twakagombye kuyishimira, nacyo ni igitangaza gikomeye. Kuba uvuka ukabaho nabyo ni igitangaza, ukarya ukambara ni ibitangaza bikomeye. Twavuga ibintu byinshi ntitwabirondora. Njyewe iri jambo ry'Imana ryarafashije no mu mutima wanjye, nanjye ndavuga ati nzaribwiriza. Rero navuga byinshi, ariko babyeyi namwe bana n'abasore mujye mwubaha Imana. Natwe abana tugomba kubaha ababyeyi, tukamenya ko Imana iturema nyine yari idukunze. Tujye twubaha ababyeyi, twubahe n'Imana. Murakoze. Nk'uko mwabyiyumviye, uyu ni umuririmbyi wo muri korali Witsemba. Mwumvise ko harimo n'umuvugabutumwakazi. Mwumvise ukuntu atubwiye ijambo rikomeye, atubwira ko Imana yaturemye mu buryo butangaje, agiriye inama abantu twese, aratubwiye ngo kubw'iyo mpamvu kuba twararemwe mu buryo butangaje, turajye twubaha Imana, turajye tuyumvira kugira ngo tuzagere no mu ijuru. Nuko rero ndagira ngo musabe dusoza ikiganiro, agira inama abana bagenzi be ni igiki bakora kugira ngo banezeze Imana. Icyo nabagira inama ni uko bakubaha ababyeyi n'abakuru, ababasumba bose bakabubaha, kugira ngo kandi bamenye icyiza n'ikibi. Tujye dushimisha ababyeyi bacu, kuko nabo nibabibona bazagira icyo badukorera, kandi n'Imana izishima, izahabwa icyubahiro. Dusoza ikiganiro ndagira ngo nsabe edita, nk'uko mwabyumvishe turabayo edita, kugira ngo adusengere dusoze ikiganiro. Mana nziza, turagushimye, turaguhimbaje, uradufashije, dushojeje kino kiganiro amahoro. Mana uhabwe icyubahiro, uhabwe ikuzo. Mana nawe wumvishije iri jambo agira icyo acyura. Senze nizeye ko byose ubikora ari ubushake. Amena.